Hey, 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 my people out there, abantu muri Kigali, Rwanda, mu majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba, mu majyepfo, Central Africa, muri Afurika, Aziya, Australia, USA, Europe, mwese ndabashuje cyane. Mumeze mute? Nizere ko mumeze fresh. Njyewe rero ni Moses nk'uko bisanzwe. Ahangaha ni kuri Moses Tech Service, aho tugiye kujya tubana. Ahangaha niho bigiye kujya bibera. Nagira ngo rero mbanze mba updating, mbabwira ati wowe utarakora subscribe, ihangane ukande subscribe. Nitwuzuza 10,000 by'aba subscribers niho turatangira show. Ngiye kujya mbaha icyo bita show after show. Mukande subscribe rero kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Nawe uri kurebera kano kavideo kuri TikTok, nyarukira kuri YouTube, simbukira kuri YouTube, ugenda ukande subscribe. Ubu ngiye kujya mbatembereza ahantu henshi hatandukanye. Mu paying attention rero, ewan hagiye gushya. Sawa sawa, ciao ciao, nakagaruka mbaha show.